Oya, buriya APR bari abasaza baguze igiye guhura n'ibibazo ni ugucengacenga n'ibyatsi bikavaho. Niyo mpamvu Mama Gomez yacana amazi yo gupfura igikona, kuko mwere gutekesha isombe yahise yareka. Wumvishe niyo yapfura igikona rero, nubwo kitaribwa nyine urabizi. Rwarutabura. Yes sir. Umeze neza? Nameze neza, ntiwambonye se? Mbega vibe za Rayon Sport. Ese Rwarutabura, nyuma y'uko umaze kwegera Rujugira umubwira yuko nta n'icyo yagukoraho, nta atanakumenyera, ni nk'ubuhe butumwa wenda guhera nk'umufana uwo ari we wese, uhereye kuri Madiba? Oya, twebwe tuze muri stade duteye stade yacu muzehe yaduhaye, ubundi nkubite mu kebo umwana utewe mu inzoga n'itabi. Ariko ngo waburiye amahoro mu mahoro? Nayaburiyemo hehe? Wabivuze ninde se? Niko ba Rujugiro bavuga. Rujugiro se uvutse ejo bundi, nanjye ufite imyaka imeze nk'iya sete famille, ubwo waba wamaze iki? Ujya usetsa rero. Nyuma y'ibyo kuvuga kuratsinda ikipe ya APR ibitego 3-0 mu gice cya mbere, Rwarutabura uracyakomeye? Nakubwiye ibitego 2. Wabuze ibitego 2 mu gice cya mbere. Yewe, bivuze ngo abakobwa bagiye gutwara igikombe, natwe dutwara igikombe. Wasiri yavuze yuko abakinnyi ba Rayon Sport bashoboye, bakwiye kuruka ngo APR igahura n'abagore. Oya, buriya APR bari abasaza baguze igiye guhura n'ibibazo ni ugucengacenga n'ibyatsi bikavaho. Kandi ikindi kintu kimbabaje, madame yatetse isombe, none aguze amamesa igikona kirayatwara. Wumvishe? Ubwo isabune yo yahise agura iy'ubururu. Yahise agura isabune y'ubururu n'umweru. Igomba gufura imyenda y'umweru. Gufura imyenda nayo yafuze ni umwana se kure neza hose. Ariko Rwarutabura ujya ukunda kugira slogan uvuga ngo ikipe ni iyahe? Ubundi ikipe ni Rayon, Kiliziya ni Gatolika, ishyaka ni FPR. Umufana w'umwaka ni Rwarutabura. Umufana w'umwaka ni Rwarutabura. Rwarutabura uhoraho neza. Niba bataguhemba nk'umufana w'umwaka, ubwo ntibazaba bakwiye. Bazabanye nyine kuruta badushwanyaguza, kandi babona n'ikipe twayivanye mu banzi. Ikipe twayivanye mu banzi. Ikipe mwayivanye mu banzi. Imeze neza. Kandi ubundi baravuga ngo umusaza ayiga nyuma, umwana akayiga mbere. Ba Rujugiro yari mbere ku munsi ninjye utayo rero. Uyu munsi twizere ko urasinda. Oya, nagusinda nanywa kasikoro. Uno munsi urasinda intsinzi. Kandi mushiti wanjye Clement amaze kungura sikoro, ejo nzajya gufata isosi y'inyanya ibana ndimo koza neza nywa n'isosi y'imifupa byose. Ase uwo Clement uvuga akora ahagana cyane ni Clement Petit Frere wanjye, cyane ni na Clement uri kuvuga? Oya, ni umusaza urangoza inyanya Nyabugogo, nawe uri iruhande rwanjye ngure kino cyuma. Nakagara bose mbasoza bacuruza inyanya bose n'abari bose muri rusange. Clement ambwire Kagara ko namushuje ejo uzajya gufata isosi. Okay, uretse gato ntabwo urarangiza. Rwarutabura. Manije wambarije amagambo. Gato ariko ntabwo ndashaka kukubaza reka y'abagombo. Oya, abagombo se gute? Rwarutabura. Yes. Mubaze ikibazo cy'ubwenge. Urambaze mbaze nyine nanjye mubaze. Ngiye kubaza ikibazo cy'ubwenge. Yego. Iyo APR yatsinze Rayon Sport ubyumva ute? Mva mugabo, ntabwo naranye nawe. Muzavuga itsinda RSP, itsinda S. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe mubaze mugabo? Akeba iyo Rayon Sport mwatsinze APR uba wumva umeze ute none? Oya, niyo ntanakipfira. Abareba mama. Abareba guhamba. Namapfuye neza. Uzi gupfa wishimye, uzi gupfana ibyishimo. Abari sawa cyane. Abari sawa cyane. None se umugabo witwa Israel Mbonyi uramuzi? Israel Mbonyi. Undi uri indirimbo z'Imana. Yego. Hari indirimbo nimwe uzi? Wimbaza iby'abarokore, mbaza za Gatolika, bo nibyo ndimo. Nakubwiye ngo ishyaka ni FPR, Kiliziya ni Gatolika, ikipe ni Rayon. None indirimbo ya Gatolika wahuza n'indirimbo ya Rayon ni iyihe we? Uranayizi, n'abanayiririmbye uranayizi. Rayon dukunda urabizi. Abasportifu benshi bahagurutse, ijambo rimwe ku ikipe y'indahangarwa irakina n'ikipe ya Rayon Sport y'abagore. Barabana nyine, barabana barabaga bakifasha abaceceke baze, ahubwo noneho sikoro ize kubagura panashi kuko igikombe cyo cyarangiye. Indahangarwa nazo bari nk'abareba bose babasha kugira ngo bakine na Rayon, bakine muri Rayon. Kandi abakina muri bagwa byabo ni hahandi nyine n'imyumbati yarumbye gusa ubu bagiye kujya ku mahoro. Urumva se ni ubwa mbere bagiye no kwinjira mu mahoro. Ni ubwa mbere bagiye kwinjira mu mahoro. Ibyo byo uvuze ni ukuri, ni ubwa mbere amakipe yombi agiye kwinjira mu mahoro. Ntajye wewe winjiramo? Njyewe ahubwo se sinyamwinjizamo. Ntuzi Kanombe, ngenzi Kanombe we nta Kanombe uzi ngo wanyinjiza mu gute. Kanombe yese twaje mugeranyiriza ahubwo ati iriya modoka twaje. Oya, iriya ngo ugeze Imana ngo baguhaye lift ngo bimeze nka Rwanda yari ngiye ngo utumye baguhaye lift nje muri Burundi n'umweru. Ariko bare nta kintu na kimwe ikipe ya Rayon Sport idakora. Ifite Gikundiro Forever kuri we na Moses. Na Moses mfite nanjye Gikundiro wumvise na Gomez. Niyo mpamvu mama Gomez yacana amazi yo gupfura igikona, kuko mwere gutekesha isombe yahise yareka. Wumvise niyo yapfura igikona rero ubwo kitaribwa nyine urabizi. Nuba ngo ugiye uri mu gahinda ugiye kwihimura. Nta gahinda afite, ahubwo njyewe ndi mu byishimo n'umunezero. Buriya ndabakubita na shampiyona, ndabatwara shampiyona, mbatwara n'icyamahoro. None teseri baze mbambitse ku mugongo, ishati nafata teseri akaba yasohoka. Tenseri kubera ko yarwaye amanota 3. Ba n'abana bacu saba guisese hose urabizi, kandi bashoboye kugira ngo bakine muri Rayon. Ariko Etenseri buriya Etenseri urayikunda cyane kubera ko yarwaye. Umva se kuntu bibabaje noneho. APR iramanura uriya mwana wanyu ngo ni Marine, biragenda gute? Nikora ikosa na nubwo Marine ikajya mu cyiciro cya kabiri izahita isenyuka burundu. APR nazo isenyuka. Oya ndavuga Marine b'abana baba batangirana amanota 18. None n'aya manota barayabuze. Gusa bazongeye kutangira na ya Marine igiye kumanuka. Aha ibyo bintu biragoye cyane cyane cyane. Ariko numvise ko ufite deal y'ibihumyo ku Gisozi. Ku Gisozi bana n'ubu igihumyo cyari cyane, n'ubu ngiye gusinya kontara y'inamamaza. Igihumyo ni ikijumba cyiza n'akarima, ikijumba cyiza n'akarima k'ababyeyi n'abana batarwara shoroke batagira gute, ibintu byose birahari, ibintu byose. Igihumyo ni ikijumba. Igihumyo ni cyiza cyane, gitera vitamini, nta mwana urwara shoroke, bamwe bagiye babyimba amatama bagira gute, n'ikijumba cyubahwe. Bakandi bakongera bakajya bibuza n'ifu nziza bakajya gute. Cyagiye urwara bwa burwayi bwo kubyimba amatama. Iyo uza kurya igihumyo ntabwo iyo baracyagiye biba byo kuryagagura, iyo uza kurya igihumyo ntabwo nari kumenya kuri. Muganga yagusanze n'indwara yo kuryagagura sha, iyo utangira. Iyo nakugira ni Imana yakumaye. Simba n'abakanisi bose n'abamutabaruka bose n'abareye bose muri rusange. N'abareye bose muri rusange bagutabaye bakakuba hafi. Burya umugabo n'ubana n'abandi bagabo rega. Kandi nawe ujya utabara cyane. Ndatabara urabizi. Reka tugaruke ku kantu kamwe. Ikipe ya APR FC aba ariyo kipe yonyine isigaye mu gihugu, iyo ni ikipe ya polisi na AS Kigali. Wafaniye ikipe? Aho kugira ngo isi isigara. Hariya hose arizo zonyine zisigaye. Byashoboka se? Kuvuga amagambo nk'ay'umwana kwe. Waba uretse gatoya aba yari wenda n'uvuga ngo tuvuge Rayon Sport igiye mu cyiciro cya gatatu. Cya gatatu n'urugero suka n'agatebo ndetse yagiye mu cyiciro cya gatatu. Oya reka tuvuge ko wenda habaye impamvu z'ibiceri, baguha amafaranga menshi, baguha amamiliyoni utabara. Umva bakavuga ngo ngwino bwa amagambo uvuze arimo kuvuga rero ni kwa kuri iki giti ugaseka ntibyanabaho ntibizanabaho. Ntabwo yashwenyuka. Nubaho nta narigirisho. Reka. Ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo n'imvura ikinonko gitinya imvura. Nta mbwa igasima kabi karimenya. Akabi akunda kukabi nakaye barka. Baba baba abandi bose bagenda bakora. Ijambo rimwe kuri Sarpongo mugiye guhura ku gikombe bwa mbere. Ku gikombe bwa mbere. Umva. Yari inshuti yawe magara. Jyumbaza Rujugiro twajyanye mu ndege tubana Nairobi, tubana Machakos, tubana Kampala, tujyana hanze y'igihugu. Urambaza umuntu utazi kwambuka kaburimbo, utajyanaga Nairobi. Ariko bare. Base tube ko Sarpongo atazi kwambuka kaburimbo. None se yambuka gute wowe? Inda nini yishe nyirayo. Bivuze ngo yazanye inda nini none yabuze byose. Byose arabye kubibura. Yabuze urukundo rw'abafana. Atera n'umwaka wo dore hose do APR agiye gutuma idatwara igikombe. Umuntu w'umugabo ni ko undi bacuvuga mu Kinyarwanda ngo gushaka umugore utabyara aba ari ikirombo. Burya umugore ubyara bugene yubahwe. N'abagore bose bubahwe. Okay, tugiye kugana ku musozo. Sengera ikipe ya Rayon Sport. Nasenze kare myiva mu rugo madamu yarenze. Oya Imana yakoze ibitangaza byarangiye. Nimba nazi gusenga yeshe shimwe. Yego. Amen. Okay. Sawa rero. Nawe sawa. Ugiye kuncuruza. Oya ntabwo ndagucuruza. Thank you very much. Amen. Okay.